yaguye umunsi turi ku cyumweru itariki 9 z'ukwezi kwa 10 umwaka ni 2022 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe turi kumwe n'umukobwa ariwe Jack Barack. Jack Barack mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe, musuhuze abakunzi b'u Rwanda, abakunzi bakunda radio yacu, bakunda ibitekerezo byawe, kandi tunasuhuze nabo bose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda haba mu Rwanda, haba mu karere ndetse no hanze ya Afurika, ko tubizi yuko abumva ururimi rw'Ikinyarwanda bari ku isi yose. Jack Barack nkabangira ngo rwose musuhuze abakunzi ba radio umwe, baba nabakumbuye kandi bakeneye n'ibitekerezo byanyu. Murakoze bwana François, kubana none munyakiye kuri radio yanyu, kandi nkasuhuza abari kudukurikira kuri radio ubumwe, kandi nkaba mbifuriza ikiganiro cyiza. Murakoze bwana François, ubwo turi kumwe muri ikiganiro. Murakoze cyane Jack Barack, rwose mwongere ngushimiye, ni iby'agaciro kuba bafite muri studio uyu munsi. Nk'uko bisanzwe rero, nanjye mukaba muri kumwe nanjye François mutuye mu ngo bategura iki kiganiro, tukaba tugiye kuganira ku ngingo zigera kuri ebyiri, ariko mu by'ukuri navuga ko ari ingingo imwe nyamukuru, aho turagaruka tureba umutekano mu karere. Nk'uko bisanzwe rero, buri gihe dufite Jack Barack, ni umuntu usesenguzi umenyereye ibijyanye n'akarere. Iyo tuvuze géopolitique, ni ukuvuga ngo ibibazo birimo bibera muri Grarac, ni ibibazo akurikirana cyane hafi na hafi, kandi afitemo uburambe cyane cyane ko ari naho aturuka. Nkaba nifuje ko rwose twaza kumuganiriza. Mu byumweru gishize twabonye guverinoma ya Kinshasa, aho Felix Tshisekedi yahinduye ubuyobozi bwa gisirikare. Nk'uko dusanzwe tubizi, turabizi neza ko akenshi na kenshi iyo ibihugu birimo byitegura intambara, usanga hagenda habaho amavugururwa akomeye cyane mu gisirikare, cyane cyane ko mu minsi yashize twabonye Abanyamerika, leta ya Amerika imusaba ngo avugurure igisirikare, ndetse n'Abanyaburayi cyane cyane Communauté Européenne yasabaga Felix ko Congo yagomba kuvugurura igisirikare, bakavanamo abagambanyi, bakavanamo bose bashobora kuba bakorana bya hafi na hafi n'abakorana n'abahungabanya umutekano wa Congo. Aho twaje kubona ko bidatinze wari ushinzwe urugamba mu burasirazuba bwa Congo ariwe Yaferemo yafashwe, bamushinja kuba ngo yaragambanaga n'uwo bita General James Kabarebe. Akaba ari sipi twe twarabwiye ko mbere y'uko rwose banamufata ko twari dufite amakuru ko avugana na Kabarebe, ariko binyuriye muri Kabila bikazunguruka bikagira no kwa General Makenga. Ibi ni ibintu twari twarabivuze hano kuri radio y'ubumwe na Jack Barack, tubabwira ko twari dufite amakuru ko uriya mugabo nubwo ari wari ushinzwe imirwano yo kurwanya bariya bagabo ba RDF bita M23, mu by'ukuri twari dufite amakuru ko ari umugambanyi, ari utuma n'ama operasiyo amwe n'amwe ya FARDC atagirwaho. Ariko ntibyatinze kabiri rwose, ibyo twavugiye hano kuri radio y'ubumwe uwo yari njyewe na Jack Barack, twirikana uburyo Kabarebe afite uruhare rukomeye mu gukorompa cyangwa gushaka kwigarurira bamwe mu basirikare bayoboye ama operasiyo muri burasirazuba bwa Congo. Ariko ukaba bigaragara ko wagira ngo Kinshasa Barack barakumvishije, baratwumvishije, ukabona ko bidatinze rwose Felix yahinduye eta majoro yose, binarangira wari uyoboye imirwano hariya mu karere ariwe Feremo bamufashe, ubu arafunzwe, barimo baramushinja kugambanira igihugu, akaba afunganye n'abandi 75, aba ofisiye 75. Bigaragara ko mu by'ukuri habaye menage, habaye grand menage mu gisirikare cya Congo, cyane cyane muri bariya abantu bari mu ma operation, ku buryo bidatinze rwose Felix yahise ahindurana n'igisirikare, ubona ko eta majoro ishyizemo abantu bashyashya mu nzego zitandukanye z'igisirikare. Bigaragara ko arimo kwitegura, yakoze cleaning cyangwa yakoze yakubise umweyo mu gisirikare, avanamo abakeka ko bose baba bafite aho bahuriye n'umwanzi, cyane cyane ko nta n'umwe wabeshyiramo kubera ko
abenshi bagiye bainterifera cyangwa babakurikirana mu madema yose baga bafitanye n'abariya bakabarebe nkuko twe twarabivuze. Nkaba mvuga ngo Jack Baraka, bishoboka gute ko dutanga amakuru rwose mbere ho nk'ukwezi, ibyo twavuze ugasanga nibyo bigaragaye? Ibi twarabivuze ubwo twavugaga ku bijyanye n'uko RDF yize mu 23 aho yari imirwanira mbere y'uko rwose banatangira ibitero, twiye tukuntu tukorana na Departement d'Etat ya Amerika, iyo yabuhawe amakuru na CIA ndetse na FBI, bakaza kutubwira ko rwose nabo bakabyemeza bati ni Kagame wihinduye M23, ibyo kubeshya nabihagarike. None ukabona ko Felix mu by'ukuri yakoze amavugurwa mu gisirikare, kandi mu buryo buri strategique tukaba tubona ko ari mu buryo bwo kwitegura intambara. Tukaba twanabonye ko ubwo bavugaga bati Urusiya bwatwemereye ibikoresho, byinshi bikaba byatangiye kugira mu karere k'imirwano, aho batangiye gukora igeragezwa ku mbunda zikomeye, ku bifaru bikomeye. Bigaragara ko nahuze mbona abasirikare rwose bafite morale, aho abasirikare bato bato, abaofisiye bato bato barimo kuvuga bati cette fois-ci abatuyoboye ni hatamo abagambanye tuzobeta ba RDF. Iki ni ikintu nahoze mbi bavuga rwose muri Ngara. Iki ni ikintu gikomeye cyane, ubona ko abasirikare bo hasi bashimishijwe n'uko babonye ibikoresho birimo kuva mu Burusiya n'ahandi hatandukanye bigezweho kandi bikomeye. Nkaba navuga nti Jack Baraka, ibintu bimwe bikurikirana gute mu karere k'imirwano n'icyo mwatugezaho ko abanyarwanda bakeneye amakuru kandi atari ivumbi? Ijambo ni ryanyu. Murakoze Bwana François, kandi nongere mbashimire na none kuba muduhaye umwanya wo kugira tongere tuganire kuri ibibazo biri hariya muri kariya karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika. Congo ni igihugu gifite ibibazo kandi kimaze kumenya ibibazo gifite kandi gishaka kubikemura. Nkuko bivuze Tony Blinken yanyuze muri Congo ababwira yuko ingabo bafite zitari ingabo ibindi bihugu bishobora gufasha, kubera ko hari za standard zimwe batamitinga, kandi yuko hari ikibazo gikomeye cyane cya corruption yaba ari muri politiki cyangwa se mu ngabo. Nkuko mpora mbisobanura kuri radio yanyu Bwana François, nuko Congo mu myaka ine ishize yagerageje kandi iracyagerageza kandi iri mu nzira nziza yo kugira ngo ishobore kugarura umutekano muri kara karere, kandi ikaba yarasanze yuko idashobora kugarura umutekano muri kara karere itabanjije kureforma arme yayo, kubera ko ikibazo cya mbere kiri muri Congo ni ikibazo cya insecurity. Ntabwo navuga ko ari cya mbere, ariko mu bibazo bikomeye muri Congo hari ikibazo cya insecurity, surtout insecurity iri muri est. Rero hakaba harabaye sena na parlement na gouvernement bakaba barabiyemeje ko ari priorité numero 1 yo kugira ngo bashobore kugarura umutekano muri kara karere, kandi twese nkuko tubizi tuzi yuko ari agatsiko k'i Kigali akaba ariko kazanye zira ira kaduruvayo niriya ntuza yose kawo iri muri kara karere. Kuva Paul Kagame yafata ubutegetsi kara karere ntago kongeye kugira amahoro, que le contraire, kugeza n'ubu karacyari mu ntambara. Intambara imaze imyaka igeze hafi 30 itarangira. Rero Felix na gouvernement ye na population imushigikiye imaze kwiyemeza yuko iyo situation igomba kuba ntuza kuba resolu, iyo problem igomba kuba resolu. Muri iyo effort rero yo kuresolve icyo kibazo, niyo mpamvu kubona hari za izindi za initiative zagiye zikorwa, notama yo kugira ngo bashobore kureforma l'armée, bashobore kuekipa l'armée, puis barebe strategy bashobora gufata. Muri iyo processus rero basanze ko harimo abantu bari très corrompu, ibyitso bamwe bakorera izindi za guverinema, abandi bari kuri za payroll z'abandi bantu, donc bitari bitanyuze muri voie officielle. Urumva ko habanje kuvaho nuza bamwe bo muri za services zo hejuru za renseignement zijyanye n'umutekano, hakaza no n'ubu le dernier akaba ari yave ko no soupçonné pas nécessairement soupçonné mais qu'on a attrapé, donc n'avait que za preuves zose zigaragara yuko
yari umukozi wa RDF muri Armée ya Congo. Donc bikaba ari za operasiyo zimwe zitoroshye ariko zigenewe kugira ngo ubusirikare bwa Congo bushobore kwidefenda d'une manière efficace. Bakaba bageze aho ubu ngubu batangiye kugira ibikoresho kandi nk'uko nabivuze ubushize mu buzindi kuri izindi za radio, donc hakaba hakenewe discipline. Kubera ko in arme nk'iyo ngiyo ntabwo ushobora kuyarma ngo uyihe imbunda uyihe ibikoresho kandi bataragira discipline yo kumenya umwanzi ninde, comment est-ce qu'on défend le pays, qu'est-ce qu'il faut faire, le problème iri hehe, niki bagomba kuresolva. Donc uwari wowe suzanye umuntu uza mu gisirikare ugomba kumwigisha patriotisme, ugomba harimo ka notion ya nuza ya ya na navuga science politique cyangwa se sociologie yo kumenya exactement pourquoi umusirikare arwana. Nk'uko wabibonye muri zindi za image n'izindi za nuza za écrit cyangwa se za audio, donc urabona ko les nouveaux recrues, donc abasirikare bashyashya bari kujya mu gisirikare, nta kindi basabaga yuko babaha ibikoresho kugira ngo bashobore kudefenda igihugu cyabo, kandi nawe uri kubibona ko ibikoresho bitangiye kuhagera. Kenda kubwira Bwana François nuko in armée organisée ya Congo, in armée équipée, wazana arme zose yaba ivuye mu Bugande, ivuye mu Burundi, ivuye muri mu Rwanda, ivuye ni Nairobi. Ibyo nyine ndakubwira ça c'est sûr, ubose bashize hamwe nta numwe ushobora kubatsinda. Impamvu Congo imeze kuriya nkuko nabivuze ni kubera ko ntabwo ari MP organisée, ntabwo structure zazo zari zikomeye, ariko ubu ngubu ziri kugenda gahoro gahoro zikomera. Rero icyo nakubwira Bwana François nuko niveau armée ntuza congolaise igezeho, ntabwo RDF niyo yafashwa, niyo RDF yabifata ifite abarusi, ifite abanyamerika, ifite n'abafaransa inyuma yabo. Ndi kuvuga RDF ntabwo ishobora kubatsinda na gato, donc akaba ariyo mpamvu uri kubona ibyo turi twita mu gifaransa hari statu quo, hari statu quo ubungubu muri situation muri est kugeza igihe Congo izaba ready yo kugira ngo ishobore nanone kwiexprima d'une manière militaire. Rero nkaba nkubwira ko niba hari indi ntambara izaza nanone muri kara karere, nkubwiye ko ubutegetsi bwa Kigali ntabwo buzashobora kugumaho nk'uko bumeze, kandi u Rwanda ruzaba très déstabilisé kubera ko force nyinshi zuri kuza ubu ngubu mu karere ntabwo ari des forces pro-rwandaises. Donc ntabwo ari des forces pro-rwandaises, ni des forces zihari kubera ko ari u Rwanda ruri gutera ibibazo. Aba u Rwanda rufite abasponsor, yego barabufite, ariko umenye ko muri Afghanistan, muri Iraq, muri Libya no muri hose uko tubona hose habaye intambara, ntabwo ari intambara, ntabwo ari ikintu très facile. Iyo uri imbere y'umuturage, uri umuntu uri déterminé, ntabwo ushobora gutsinda umuntu uri déterminé si umuturage. Donc u Rwanda rufite ikibazo, surtout RDF ifite ikibazo, nuko ntabwo muri Congo uzongera kurwana gusa n'aba bantu babaga korompi bari gucenga abantu, ariko ubu ngubu ufite ikibazo nuko abasirikare ba mbere muri Congo ubu ngubu bari kugenda babarara abaturage. Kandi iyo ufite ikibazo n'abaturage, ndakubwira ko intambara yose ushobora kurwana ntabwo ishobora kuyitsinda. Nuko nguko nasubiza ku kibazo cyawe, ndumva bwo rero mbaje ikindi kibazo nagusubiza. Murakoze Bwana François. Urakoze cyane Bwana Jack Baraka. Hano turimo turibaza tuti twabonye nyine Felix ahindura eta major, ni ukuvuga ngo mu buryo buri strategic igisirikare cya Congo ahantu hose hari sensible, turimo turabona ko Felix yashyizemo abantu bo kwizerwa. Tukaba tuvuga tuti amahirwe y'uko ino ntambara Kagame yashoje kuri Congo yaburizwamo wenda mu buryo umwe cyangwa ubundi, cyane cyane ko wenda Felix avuga ati nta kindi dusaba u Rwanda nivanemo abasirikare muri Bunagana n'uduce bafashe basubire iyo bavuye. Ariko twa twibaza tuti se Kagame niba bavanyemo bizagenda gute, n'igishoro amaze gushyiramo n'abasponsor biwe amafaranga bamennyemo, kandi ukabona ko deal bari bafite kwari ukugira ngo basunikire Felix mu mishyikirano ya za Nairobi hariya. Ariko ukaba tubona ko noneho no gufata Goma bisa naho ari umutego ukomeye cyane. Nge navuga ngo Kagame afashe Goma byaba ari nko kwishyura umugozi mu ijosi, yarangiza agasunika agatebe yarahagazeho. Iki kintu wakivugaho iki, iyi ntambara amahirwe ubona yo kuba yahagarara nayahe, cyane cyane ko tubizi ko burya ibihugu bimwe bitegura intambara tubona ahantu hose, tubibona bivuga mu magambo ya diplomasi,
bakitegura mu buryo bw'ibikoresho bwa gisirikare, ariko kakanya ukabona ko nubwo ibintu bicecetse, ariko akungumane bavuga bati ku gigutse icyo ari cyo cyose buri santimetero ya Kongo tugomba kuyibohoza. Kagame nkaba mbona ko we n'agatsiko agashushanyo bari bafite gashobora kuba karabacitse, nk'uko twabivuze kandi urabyibuka mu ntangiriro bakibitangira amezi anashize, twababwiraga ko mu by'ukuri ibintu bashaka gukora igufatizo za rumangabo za cyumba za hehe bizabagora cyane. Niki wabivugaho muri makeya, nk'umuntu ukunze gukurikirana iki kibazo cyo muri Grand Lac, cyane cyane mu burengerazuba bwa Congo? Ubundi muri politique habamo le cycle, ariko souvent uzireba mu myaka, haba hari 5, 10, 15, 20, 30 ans, 25, 30 ans. Kandi système zose ntabwo zikomeza kugira même efficacité, ntabwo zikomeza kugira même résultat. Hari zimwe zigira résultat nziza, hari zindi zigira résultat mbi. Donc iyo urebye ku courbe ya development, hari igihe ugera kuri peak yo hejuru hanyuma ugatangira ukamanuka. U Rwanda rero peak yo hejuru yarageze, u Rwanda rugatangira kumanuka. Kandi ntabwo bivuga yuko abasponsor yari afite kera aribo les mêmes sponsors ubu ngo ashobora kugira, cyangwa se ashobora kugira toujours les mêmes efficacités. Le fait que sindi muri business nyine hari ibyo dukarikira bita risk, donc risk management, ikubwira risk uri ushobora ku traversa, cyangwa se ibishobora kuba, cyangwa se ukuntu ushobora ku prevenir ce qui peut arriver. U Rwanda rero risk iri high, iri very high yuko muri iyi situation haramutse habaye intambara muri kara karere, ke guverinoma ya Kigali yagira ibibazo bikomeye cyane. Yagira ibibazo bikomeye cyane parce que c'est un système qui est en train de vieillir. Navuga yuko itangiye cyangwa se igeze vraiment muri période ya nuza ya expiration. Donc iri kuba expiré, nuza yayo iri kuba expiré. Uri kubona ko muri Kongo nuno niho hari kuzamuka, uri kubona ko nuza guverinoma ya Kongo, abasirikare bo muri Kongo nibo bari kuzamuka. Uribuka kera muri za 93, 94, 95 wasomaga ibinyamakuru bari kubwira ngo l'armée du FPR ngo ni armée organisée, ibiki byose bagashaka kwerekana ukuntu ngo iri bien structuré. Bon, à l'époque, mais après umuntu ugasanga nyine ko yagiye il va beaucoup plus mercenarisé. Il va mourir armée conventionnelle, il va mourir armée mercenarisée. Donc, ils ont changé ma zone, c'est héros, ni zerekana ukuntu système iri kugenda ihinduka, kandi iri kugenda soit iba fort cyangwa iri kuba faible. Or, urebye courbe ya nuza ya évolution ya l'armée rwandaise, uri kubona ko iri kugenda iba faible. D'abord, ntabwo bafite ingabo zihagije ubungubu kugira ngo bazashobore kurwana n'abasirikare bo muri Congo. Et puis cya kabiri, donc ils ont difficile yo kubona le financement za permettre yuko abasponsor bakomeza kuba encourager yuko nabo babafasha. Et puis troisièmement, donc ntabwo bagifite accès à 100% kuri les minerais bari bafite muri Congo, bikaba ari nabyo biri ntuza biri source y'iyi conflit turi kubona ubu ngubu. Donc régime ya Kigali ni régime iri kugenda iba beaucoup plus affaibli. Kandi nawe urabizi Bwana François, nk'amakuru atugeraho nyine mu Rwanda hari abasirikare benshi bari kugenda baba arrêté, parce que burya umusirikare kugira ngo ubungubu w'umunyarwanda ajye kurwana agomba kugira motivation, kandi umusirikare arevalue. Nta musirikare ujya ku ntambara azi ko iyo ntambara atazayitsinda, kandi abasirikare bose bari mu Rwanda ubungubu bari kubona ukuntu ibintu biri guhinduka muri Congo, bari kubona l'armée congolaise ukuntu iri guhinduka, bakavuga bati ngo iriya ntambara turi ntabwo dushobora kuyirwana. Mu bihe Bwana François, umunsi l'armée congolaise yatangiye kurwana muri kara karere bisanzwe,
mubiye ko ndumva umunsi umwe bazabatarebesha u Rwanda rwose bageze hariya za Tanzania na za Ntuza. Donc abo basirikare barabizi kandi ntabwo bashaka kwiyumva, ntabwo Ariko bashaka Bwana kwiyumvamo Jack umuntu. Bagukira aho ngaho warabikomoje uti harimo abasirikare barimo gufatwa kandi bigaragara ko hari aho bihuriye n'amaoperasiyo yakorwa mu burengerazuba bwa Congo. Amakuru mfite hari abaofisiye bagera kuri batandatu ariko ntari buze kuvuga amazina kuri radio y'ubumwe bafunzwe kandi mu by'ukuri bitari kure y'ibyo ngibyo wari uvuze. Ayo ni amakuru rwose yizewe naho bafungiwe turahazi amazina turayafite. Bigaragara ko mu by'ukuri intambara nyirizina niba banayitangije ibintu bishobora kuzahinduka. Bamwe ibyitwaga ibihangange bya RDF kandi kuko no mu by'ukuri hari benshi bazaba bagiye gupfira ubusa. Ubu ngubu hari abamajorunzi barasiwe muri ruya rugamba, hari abakapitenzi bo muri za special force bo mu ba JPMM muri barasiwe hariya za Rumangabo nzi. Ntabwo intambara yoroshye kandi ntayiraba kandi ukabona ko abakongomani mu by'ukuri bo barimo bazamuka muri puissance mu ngufu. Nkaba nagira nkubaze uko kuzamura ingufu kwa Congo kw'igisirikare cya Congo urumva bishatse kuvuga iki kuri RDF ya Kagame? Kumenya abagabo bashobora kuba baramanitse agati bicaye kukamanura bikazabasaba guhaguruka. Bon, nous a restructuration nous a y a l'armée congolaise yo ni suite logique quand c'est voulu par le gouvernement et son président et le président congolais donc Félix Tshisekedi Félix Antoine Tshisekedi donc et puis c'était un message yuko quand même Congo iba imyaka mishiri imuliye. Bayivuga cyane bayivuga nabi ukuntu udafite armée igihugu kingana kuriya gifite ubukire bungana udafite armée puis hakaza aussi na volonté y'abategetsi bamwe bo muri Congo kugira ngo bashobore kuzana umutekano muri kara karere hariya ahantu hamaze imyaka myinshi cyane ari intambara kandi guverinoma nyinshi zitarabishoboye ubu cycle nuza régime y'ubungubu iriho mpora mbivuga ko atari régime iri itabaye sponsorisé par Kigali kugira ngo igere ku butegetsi donc hakaba harimo une grande différence n'izindi za régime ebyiri za mbere zari ziri muri Congo donc déjà ça c'était un message aussi ku Rwanda yuko bari capable yo kuorganiza une armée et kandi uri kubibona Bwana François ntabwo u Rwanda ruri gushobora nanone kwinjira muri Congo uko bigiye bunaga naho bari babarekeye aho ngaho kuko bamwe bari murangwa muri M23 bitwa ko ari abakongole donc bakavuga bati ngo nongo reka tube tuberekeye aho ngaho turebe nanone ibyo barakora ariko bari aho ngaho ntabwo bari kubuja donc nibyo navuze ko ari statu quo ariko entre temps hari za strategie ziri gukorwa kugira ngo barebe ukuntu bunagana aussi peut-être libéré cyangwa se u Rwanda rushobora kureka gufasha aba za M23 bakajya muri zindi za Ntuza za mu buryo bashobora kugira ku vivre ensemble. Mais comme vous pouvez dire, nous négocions la FPR, toujours faut faire attention. Il faut qu'on les gants. Donc, FPR, nos forces, il y a 10-15 ans. Nous avons gutsinda l'armée congolaise nanone. Nous avons kwinjira Goma ngo ije gufata Goma gutya. Niyo hatabara abasirikare abaturage ubwabo babo barwana iyo ntambara kandi bakayitsinda kandi u Rwanda ni rwongera gukora nk'ibyo za tentative zakoze avec le M23 ziri gushaka gufata certaines villes uzamenya yuko ni Kigali naho bizaba biri kurangira donc hari za sinyi zose hari za possibilités zose hari ubushobozi bwinshi cyane ubu ngubu muri Congo bushobora gutuma Kigali ikoze erreur au niveau militaire Kigali ishobora gutumba donc de moment et notre nongeye mbisubiremo ko intambara izaza ntabwo iri un avantage y'u Rwanda na gato ntabwo iri un avantage ya regime ya Kigali iriho ni intambara izaza kandi izamuvana nk'uko twabonye mu butu byabaye habaye intambara mu Rwanda ariko iyi ntambara ya fragilize cyane ubutegetsi bwa Mobutu
nubwo ni habi indi ntambara muri Congo izafragiliza cyane ubutegetsi bwa Kigali kandi Kigali ntago zashobora ntago zabigifite na none ingufu yo kugira ngo igarure nuza iyo equilibre ariko mukiranga aho bwana Jack Barack nkuko bisanzwe muri bwa bucakura bwa bakabarebe nkuko babikoze muri ya mu operasiyo ya Kitona amakuru twa dufite nuko bashobora kugira ngo bazatake na Kinshasa a partir ya Centrafrica na Congo Brazzaville kandi koko tumaze tubona amakuru twari tuyafite ko ariko byari bimeze ariko kabona ko hari arerite maximale mu biriya bice byegeranye na Kinshasa ibi byose bigaragara ko bashaka kugira ngo bateze akavuyo a partir y'Kinshasa noneho igihe Kinshasa bari busy barimo guhangana nako kavuyo noneho wenda zira za Bukavu cyangwa za Goma bibe bazifata fasiruma noneho habubonekemo ubwo buryo bwo kubwa negotiation ariko ubona ko nk'uko twavuze tubitangira bagitangiza iriya intambara za Bunagana hariya za Kibumba na Rumangabo siko twabwira tutaka ugashushanyo rwose general rwose ubuze ko twari tuzi ko bari bigitangiye umuntu abifite mu ntoki twambwira tuti niba twe tubizi njye na Baraka tuzi agashushanyo mugiye gukora mu gitondo mukabikora koko nibyo navuze ngo abagabo ahubwo nubwo yaba tubeshya ngo bafite intelligence mu nta niyo bagira ni ukwiyahura bwa Jack Baraka ntuza kambanze ngo musubize kuri kiriya cya mbere cya zira za taki zose zashoboraga gukorwa muri Centrafrica n'ahandi iyo deja yari erreur ikomeye cyane kubera ko Congo ifite abaturage benshi cyane Congo ifite abaturage benshi cyane habaye front zingana gutyo muri kiriya gihugu ureba masse ya population yaba déplacée. Donc masse ya population va déplacer soit akenshi warabibonye cyagihe volcan iba hari yanuze igoma donc u Rwanda rwose rwaba rempli u Rwanda ihaba impunzi nyinshi cyane donc aba sponsoriza rero nka rero bakoze nyine muri 94 nyine barasaye indege ya Habyarimana bakasuzestima l'impact yo kurasa indege na les événements qui pouvaient suivre donc je pense que ba commettre nanone yo erreur batashobora no commettre yo erreur nanone surtout nko muri Congo uteza intambara uturutse kuri za front nyinshi cyane nkizo ngizo kuko déplacement y'abaturage yaba ari nyinshi cyane kandi yaba ari Centrafrique cyangwa Congo Brazzaville cyangwa sur Rwanda ntabwo gashobora kugera in masse ingana gutyo y'abantu ça c'est la première des choses en plus de cela hakazamo na factory y'intambara u abantu bashobora kugira imbunda bakazana izindi zanuza za bakazana izindi za movement donc ntago byari vraiment igitekerezo kiza nkuko nyine ubivuze bishobora kuba ari une opération navuga atari suicidaire mais il y a désespoir et je pense que Macron le président Macron a beaucoup réfléchi à ça. Je pense que Nawe nous utilise que il doit pas s'investir muri nous a aventuré ni pour vivre à Kunu Macron atava ari afite mu responsabilité ikomeye cyane muri yo zo mu Rwanda. C'est la première des choses donc la deuxième des choses nous ko u Rwanda nta kwataka goma ngo uzigomana none ubu ngubu en tout cas muri condition ubu ngubu RDF irimo nta cet exclu ntago ishobora kwataka goma ngwize ngo ifate nanone goma yaba ari ibyo habungiye aho ngo navuga ko ari operation suicidaire donc bikaba ari très complexe pour le Rwanda niyo mpamvu hari statico donc statico ça veut dire quoi il n'y a rien qui bouge buri muntu ari muri position ze buri muntu ari observe undi buri muntu arategereje ko haba ibindi ariko entre temps ukubona ko hari izindi za renforcement za armées ziri kuza nk'u Burundi par exemple ugiye ko renforcer nous a le nombre de militaires donc si mes informations sont bonnes donc ugiye ko renforcer nous a nous a militaires et puis hari n'abakenya nabo bari aho ngaho kandi bwana François nuko burya hari ahantu ndahazi neza cyane
ndazi neza cyane ibihaba byose n'ubu abantu baba bari gukora byose je connais très bien parce que mfite rezo ukomeye cyane aho hariya muri kara karere kandi en temps réel donc ntabwo ibintu ukuntu Kagame bikoraga muri kara karere bishobora gukomeza kumera gutyo kandi faiblesse ye noneho ikaba yarabaye uko hatanye iriya network ye yo muri ntuza muri système yo muri Congo yatangiye kuba démantelée iri kuba complètement déboulonné donc uri kubona ko hari aba chef d'état major bashyashya bari kuza uri kubona ko bari kurekrita abandi ba jeune bari motivé kandi bafite ntuza bafite indi philosophie ubu bashaka kugira ngo bajye kurwana na RDF donc abandi bo ntago ariyo yari ntuza motivation yabo abandi bo bumvaga kuba busirikari ari akazi gusa ubaho ngo uri kuri payroll ariko abandi bo bari kujya mu gisirikare kujya bajye kurwana na ntuza na armée rwandaise donc c'est tout à fait différent ntabwo ntago ushobora kurwana kimwe nk'uko warwanaga kera n'abasirikare bari muri Congo ariko ni nk'ibyo byose tujya tuvuga bwana Jack Baraka bari abakabarebe baracyakoresha bwa bu strategy bakoresheje bw'amanyanga muri za 1994 ubwo bashobaga kwinjirira igisirikare cya Habyarimana bagatwa bakagura nk'abari bakakorompa nk'abari aba gatsinzi noneho barangiza bakivuga imyato ngo ni ibihangange ku by'ukuri ari uburyo bw'amanyanga bari bakoresheje nabyo byanabaye bavuga ko batangiye kuvuga ngo goma turayifasha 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 tugiye kuyifata tugiye kuyifata ariko mu by'ukuri ntabwo kwari kuyifata babyinnye umuziki utarajyamo navuga ngo Kabarebe na RDF yiwe babyinnye amakuru akirimo kubera ko yabarangije kunegosiya uriya yave Firmo agomba kuzakumvenka andi makomandas yose ari mu kariya karere kabanziriza goma kugira ngo bazababererekere bariya abahungu ba RDF muri etiketi ya M23 batambuke bajyigoma nta mirwano ibaye ariko mu by'ukuri ikintu cyaje gutangaza generale bamuguyeho abana bo muri military police akibabona isimukade bayayihekenye rwose ngo batamenya ibyo yavuganaga na bakabarebe n'abariya ba makenga ariko yirengagiza ko ibyo yavugiraga kuri telefone biba bifite ahantu biri bibitse bari bamaze igihe bamwumva nk'uko natwe twe twabivuze kuko dufite amakuru ko yavuganaga na bakabarebe ariyo mpamvu nabonaga Kigali yatanze za rushyashya na za n'igihe bari batangiye kwandika ngo guma ngo iri hafi gufatwa nibyo bari bizeye Kigali nuko bakora mu buntu bw'ubunyanga bw'ubudandadanda ariko mu by'ukuri nta strategi cyangwa kuvuga ngo ni ibitangaza mu kurwanya uretse kwiyahura bagapfushamo abantu benshi n'amafaranga menshi tukaba twibaza aho bizagarukira none nagira nongeye nkubaza ariko mu minsi ishize twabonye minisitiri chef d'état major wungirije wa Zambia ari i Kigali ariko tongera kubona Zambia isinya amasezerano na Congo yo kuzafasha Congo kuza gukubita bari abahungu ba Kagame i Kigali bakaba batangiye kuvugishwa ngo Zambia nayo igiye kwinaga mu mata nk'isazi iki kibazo urakibona gute ko i Kigali bari bamaze iminsi bashaka gusa n'abakorompa cyangwa bigarurira biriya bihugu byo mu majyepfo cyane cyane Zambia ariko ukabona ko Zambia byaje kurangira isinyanya amasezerano n'igihugu cya Congo cyo kubafasha gukemura kiriya kibazo cyane cyane ko nk'uko wabikomujeho n'abarundi nabo basinya andi masezerano yandi yo kongera ingabo hariya mu by'ukuri wavuga ko Kabarebe n'abahungu biwe Kagame we agashushanyo ntago kaciyemo yarivovota ariko Felix amubwira ati turagutegereje cette fois-ci kudutera zabari operation suicide none ibyo wabivugaho iki urujya n'uruza rw'aba chef d'état major bava mu karere ariko mu gitondo ugasanga bagisinyiye amasezerano na Congo kubafasha ni ikibazo gikomeye cyane tubona ko mu by'ukuri Kagame na RDF yiwe ntabwo nkeka ko ariko reka tureke Kagame tuvuge n'abari abasirikare bose bumva ko bazajya gupfira inyungu za Kagame n'abasponsoro biwe bashaka gukoza ibiganza ku mutungo kamere wa Congo abanyarwanda bababwira iki nk'uko navuze nkubwira ko nz'abasirikare batandatu bakomeye baba ofisiye bafunzwe kandi mu buryo bufite buhuriye n'iriya ntambara irimo kubera muri Congo nubwo ntavuze amazina Bwana François kugira ngo u Rwanda rugaruke nanone muri Congo rushobore gukontrola Congo rugomba kugira ikindi gisirikare
Rwanda rutigeze rugira kandi nk'uko ubizi FPR n'abasirikare b'u Rwanda ntago bigeze batsina intambara batagiye muri sens ya corruption. Ubu comportement ya l'armée rwandaise c'est un comportement suicidaire. Donc ni un comportement bakeka yuko umukino bahoze bakina ushobora gukomeza kumera gutyo. Donc urumva Bwana François kera ntabumvaga ngo bafundeje ntuza General Kanaka ngo bamufunze gukora ko ari gukorana n'intelligence avec l'étranger ariko ubu ngubu birahari birahari kandi abantu abo bita les traîtres bari identifiables bari identifiable kandi bari identifié kandi hari bamwe bari gufungwa. Donc force icyari kiri force ya armée rwandaise ntabwo kikiri in force cyabaye affaibli. Donc aho Kagame yakoreshaga yashyiragamo ingufu ze zigatuma agera ku cyo ashaka ntabwo bikiri possible. Donc urumva na Zambia, Zambia nayo ni igihugu gifite n'uza frontière na Congo. Donc kwiyimplika muri iki kibazo nabyo ni normal umenye ko iyo ugiye muri za Tanganyika uri kumanuka nanone ukagera muri za Lubumbashi donc uri kugenda urumanuka kuri za Zambia ni mana kubiye habaye ariko bwana Jack Barack ngira ngo nibi tubishyireho mu record. Zambia yanasinyanye amasezerano na Congo ko Zambia igiye kubaka uruganda ruzajya rukora batteri electrique n'uvuga ngo izi modoka zitazajya zikoresha essence. Hari uruganda rero rugiye kubakwa muri Zambia ariko matière première zikajya ziva muri Congo aho bazaba bakora izi batteri nk'izi za Tesla bakoresha batteri electrique. Ubona ko mu by'ukuri abandi mu karere batangiye gutangira imishinga mu gihe Kagame na DF yiwe bo barimo gutekerereza mu by'intambara. Bwana Jacques Baraka, ibi ni ibintu bigaragara ko Congo Felix afite strategically Felix afite vision kandi irimo kugaragarira buri wese. Justement nibyo navuga ko nuza Zambia ifite intere yuko intambara yaguma muri kara karere ko hejuru itamanuka kuko imanutse n'imishinga bafite ibintu byose byabipfuye. Donc Zambia ije igaproteja ntuza le sud Kivu. Donc urumva ko intambara ntago yamanuka kandi intambara nitangira avec le mouvement des populations. Donc les populations zishobora kuzamanuka zikica gahunda zose Congo na Zambia zifitanye kugira ngo badevelope izo industries zose surtout mu matière ya ntuza ya development izo za batteries zatuma the batteries bakoresha muri za ntuza electric. Donc Zambia ifite intérêt kandi u Rwanda ntago ruzaha Zambia ibyo ikeneye. Donc Zambia la Zambia a intérêt yo kudefenda ntuza yo kudefenda Congo kugira ngo iyo izo gahunda zikomeze. Donc niyo implication ya Zambia muri la conflit kandi je pense que les Zambiens l'ont fait comprendre ko banyarwanda ko bagomba kuprotéger leurs intérêts. Donc muri yo sens of fait njye mbibona presence ya Zambia yabari au niveau ya Congo cyangwa se mu Rwanda nuko tubizi u Rwanda n'ubwo ruri responsable ubu ngubu ya conflit zose ko ibi byose turi kuvuga nta u Rwanda Perezida Kagame avuyeho sisitemu yikavaho ibi byose turi kuvuga hano ntabwo bigifite nuza bikimaking a sense. Ibintu byose biri kumaking a sense kubera ko hari umuntu mu Rwanda ari we via le sponsor ari we uri guteza imvururu na zina ntambara zose muri kara karere kandi ibihugu ubu ngubu byose biri muri kara karere bimaze kumenya ko biri gusubira inyuma cyane kubera izo ntambara kandi zikaba ibyo bihugu bikaba bishaka yuko izo ntambara zirangira kugira ngo bakomeze bagire les intérêts. Ushobora kubona ko intambara iri hariya muri Nord Kivu ko vote ngo nihe bihuriye na Zambia ariko Zambia ifite frontière na Congo kandi conflit yari yose iri muri kara karere ishobora gupertiba nuza za investissement zose ziri gukorwa na za contrats zose ziri gusinywa hagati ya Congo na Zambia. Donc pour protéger les intérêts
leurs intérêts, les Zambiens donc ont intérêt yo kugira ngo nabo bazane abasirikare babo bashobore kudefenda bashyireho barrière, hakaba haza barrière donc à partir ya Sud Kivu hejuru akaba ariho bari kurwanira ibintu ntibimanuke kugira ngo muzazabo zikomeze. Urumva ko nkuko nakubwiye nta hantu na hamwe biriya bintu biri kuavantaja u Rwanda, nta avantage n'imwe u Rwanda rufitemo, kandi niyo yaba igifite iyo force ukuntu iri kubikora ntabwo izabishobora. N'ikindi nanone ni uko deja dans l'armée rwandaise ubwayo donc nta confiance igihari, le président lui-même nta confiance afite l'armée. L'armée y'u Rwanda ubu ngubu turi kukubwira Bwana Nuza François, ndi kukubwira ifite ibindi bitekerezo ubu ngubu, iri gutekereza à l'avenir, bari gutekereza à l'avenir, u Rwanda rw'ejo ruzamera gute, kora ko bari kubona réalité en face ukuntu biri kugenda bimera. Ariko kubera ko bafite umutegetsi wa signe de contrat ni n'aba sponsor donc akaba ari gukomeza kubagira, ariko ntabushobora kuexija abantu ibintu batari convaincu kandi batagifitiyemo ntuza motivation. Ukabona rero nibyo biri kugenda kuri zo za arrestation, bafunga abo bantu uza le Rwanda même au sein de l'armée nta bantu bakirimo bari motive yo kugira ngo bashobore kujya ku rugamba muri Congo ngo badefende agatsiko. Ibyo rero ahubwo niho hari ikibazo gikomeye ubu ngubu kurusha iki ukuntu Congo iri kwiyorganiza, kandi plus le Congo s'organise plus l'intérieur de l'armée nuza ya Kagame iri kugenda iba affaibli, kuko umuntu uwo ari wese ntabwo ari ibicucu, nubwo kenshi tukunze kubagira kuba sous-estima, ariko nabona abantu batekereza barareba bakavuga bati ngo nubwo twakoze ibidoro, reba nk'iriya za operasiyo ya nyuma bakoze muri Congo, urebe bapfuye, urebe izo ofisiye bapfuye, urebe nta kintu cyavuyemo. Donc iyo perte bagize ni ntoya cyane par rapport ya perte ubu ngubu bashobora kugira habaye indi ntambara. Donc l'armée rwandaise n'a pas d'intérêt yo kugira ngo isubire nanone muri Congo, kandi je ne vois pas un seul officier muri mu Rwanda muri armée yanuza muri RDF ubu ngubu ufite iyo souci yo kugira ngo amene des opérations muri Congo. Murakoze Jack Baraka rwose tutatinze nagira ngo rwose iki kiganiro duse n'abagihagarikira hano kubera ko ni n'amaseri nzavuga ngo tuho ni ikiganiro twatangiye kuva mu kwa gatatu ubwo izi ntambara zari zigiye gutangizwa tukumenya kugenda twemfura Abanyarwanda kuri buri etape aho ibintu byari bigeze nika ko igihe cyose tuzajya tuba dufite amakuru ajyanye n'umutekano ajyanye n'iyi ntambara tuzajya tugaruka muri studio kugira ngo tugire ibyo dusangiza Abanyarwanda aba nagira ngo navuge nti Bwana Jack Baraka nagira ngo rwose ufate ijambo ryo gusoza ugira icyo ubwira bari abasirikare ba RDF cyane cyane ko bagomba kwiyumvamo abasirikare b'u Rwanda aho kwiyumvamo abasirikare ba Kagame inyunguze z'abampatse ibihugu ukaba tubona ko mu by'ukuri n'aba bana b'abanyarwanda bajya kuzigwamo ari mu nyungu za bariya bamakoro barimo kumukoresha ubundi we wenda akagira icyo asagurira abacyomoro nabanje ariko mu by'ukuri za kajorite cyangwa imiryango yabuze ababo ntacyo biba bivuze kandi cyane cyane ko tuvuga tuti ntabwo baba bapfuye badefanda igihugu ahubwo baba bapfuye mu buryo bwa kimersoneri aho upfa nyine bakavuga bati ntawukwitayeho kubera ko nyine ukubona amafaranga ari Kagame uba wasinye amakontra na bampatse igihugu n'ayo makompanyi afasha kwiba umutungo wa Kongo. Nabona ngira ngo rwose ufate umwanya ugire ijambo ryihariye usigira bariya ba ofisi yo muri RDF memo n'abasuzi ofisi buriya bo abari nk'intama z'imbarwa kubera ko bo bashyira ku musuru umoya bati tugende aka mu by'ukuri aba bose baba bipanga bakizigenza kandi bafite mu nyungu baba bigaramiye i Kigali bari mu mavewiti akonje cyane. Murakoze Bwana François. Nje nabwira abasirikare ba RDF abasirikare ba mu Rwanda nuko nababwira ko igihe cyo kujya kurwanira amabuye y'agaciro muri Congo cyarashize, icyo gihe cyararenze, ntabwo tukiri muri icyo gihe. Abasirikare b'u Rwanda ubu bagombye kurwanira amahoro. Umusirikare ntabwo ari necessairement kuvuga ko agomba gukoresha imbunda, agomba kubita amasasu. Umusirikare ashobora kugira nawe nuza une influence dissuasive
donc akaba ari même conseiller, akaba ari même conseiller pour la paix. Uyu musirikare ntabwo ari nécessairement umuntu ujya ngo ajye kwica abantu ku rugamba rukugana n'abandi. No, umusirikare ashobora ku représenter aussi la paix, présence ye ishobora kuvuga uti ngo no hari umutekano. Donc je pense que abasirikare b'u Rwanda bagombye kwiyumvisisa mu mutekano. Biriya nuza Paul Kagame asigaye babwira ati ngo mujye kurwana hano, mujye hirya no hino, ari kujya gukora iby'umutekano mu bindi bihugu byo bashobora kujyamo, ariko ibyo muri Congo bwose babyibagirwe, babyibagirwe, ntibazongere na none dayere ko se yabasha guforosa ibintu ngo bashaka kuza muri Congo na none kuza kurwana, kuko ntabwo bazatsindira ntambara na gato, nta nubwo bazatsinda. Deja na James uri kubabwira ibintu ntazi ibyo ari byo, nawe bazamubaza ukuntu yavuye Kinshasa, bazabanze bamubaza impamvu yabaye chef d'état major agasubira i Kinshasa. Igihe rero bamusubije bamuvanye i Kinshasa, ubu biruta uko byari bimeze icyo gihe, ku buryo nta musirikare n'umwe wo mu Rwanda ushobora kwiyavanturira ubu ngo agiye gutera iyi ntambara. Abasirikare b'u Rwanda bashyira ubwenge ku gihe, barebe ukuntu bashobora kuganira umutekano muri kara karere, kandi niba bashobora no kubwira perezida wabo bakamwumvisha yuko icyo gihe cyararenze, icyo gihe ntabwo ce n'est plus la même chose, ntabwo ari intuza iyo posibilite ntabwo igihari yo kugira ngo bakomeze ibyo bakoraga muri Congo. Baraba Mubarak rero ziriya ndege za Rwanda Air zagwaga muri Congo, urumva ko byabaye difficile, nabo bagomba kugira izindi discours ahubwo bakabyira abandi bafisi cyangwa se basuza ofisi yuko bagomba nabo kumva ikibazo cyo muri Congo, kandi batakomeza gupfa kubera ngo bari guproteje agatsiko zo bagomba ku toujours kuguma ku butegetsi. Donc bakore quand même nuza auto-évaluation, bakore auto-évaluation yabo ubwabo, bevalue situation kuno imeze, barebe ukuntu les possibilités zihari zo kugira ngo umutekano ugaruke muri kara karere. Ariko ibyo kuvuga ngo nabo bagiye gushora indi ntambara muri Congo byo forget about it. Donc ntago bizashoboka, ubwo nuko narangiza kuri nuza kuri iyo sije uyu munsi, kuko uvuze tuzagira none ikindi gihe cyo gukomeza kudevelopa iyi sije, ariko u Rwanda rwose rushira agapira hasi wa mugani wa ntuza, hanyuma batangire gutekereza neza, kandi batekereze mu buryo bwo kubaka aho kugira ngo batekereze tuje mu buryo bwo gusenya cyangwa se bwo kuzana imvururu muri kara karere. Murakoze bwana François, c'était un plaisir yuko tuba turi kumwe nawe muri iki kiganiro cy'uyu munsi, kandi murakoze. Murakoze cyane bwana Jacques Baraka, rwose mu izina rya radio mwereka ngo ushimire cyane. Nani nkaba nasoza mvuga ngo banyarwanda, banyarwandakazi, mutekereze kandi murebe kure, nimugumya kwishinga izi ntambara za hato na gato kandi zigaruka, ibyo bazivanye muri kujya mu mifuka ya bakabarebe na bakagame n'abandi mu gatsiko, mu gihe abana banyu baba baguye mu izo ntambara bagasiga imiryango mu marira ndetse n'ubukene. Ariko si ibyo gusa, bisiga n'igihugu cyacu ubusembwa, aho ngubu udashobora kujya i Burundi wemye, udashobora kujya Tanzania wemye, kujya i Bugande ngo barahandura amavunja, muri Congo ho ni ikibazo gikomeye cyane. Ukaba wakwibaza niba u Rwanda ruzaba nk'akarwa mu nyanja, ibyo ni ikibazo gikomeye cyane, kubera ko tubizi ko umugabo umwe agerwa kuri nyina. Ibi nkaba navuga ngo wiringira inkumi mu nzu bwakika gutamaza, izi ni izi ntore mba mbwira ngo ziringiye Kagame ngo ni igitangaza ngo zabajyana mu ntambara mugire naho mujya gufata ibihugu by'abandi. Ariko mu by'ukuri twababwira ngo muzibuke ibyabaye kuri Saddam Hussein ubwo yafataga Kuwait, exactement nkeka ko ari nabyo bigiye kuba kuri RDF mu by'ukuri yihinduye mu 23, bakaba bagiye kwicisha abana b'abanyarwanda mu ntambara za hato na hato mu by'ukuri zidafiti inyungu abanyarwanda, kuko tuzi ko Kagame ari umukozi wa mpatsibihugu w'abasponsoro biwe bamutuma kugira ngo nawe ashobore kugira komisiyo avanaho, ariko atari mu nyungu ya rusange z'abanyarwanda. None rero Jacques Baraka, rwose mu izina rya radio y'umwe, reka tubashimire abanyarwanda, kandi namwe tubabwire ngo radio y'umwe turabakunda cyane, kandi mukomeze kudushyigikira, ariko tunababwira ngo mukomeze gutekereza ejo hazaza h'u Rwanda, kubera yuko Kagame na FPR bazagenda, ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho, kandi u Rwanda ruzabana n'abaturanyi nk'uko byari bimeze. Murakoze rero, naho gutaha mukomeze kugira weekend nziza.